Ubupfura, kuko zarezwe ubupfura, zikagendana ubupfura bahawe n'ababyeyi b'imfura. Superandine, umwana wa mama, kuva ukiri uvuka wabaye imfura. Ubunyabupfura bukurinda gupfapfana, ubupfura urabupfumbata, ukurusha imwana buri wese, wubaha Imana utaretse abantu, ukagwa neza, ukabanana neza na buri wese, isuku ikakuranga ubuzima bwawe bwose, gutegura gutaka ukaba ikirenga, utaramara icyo usanyagira ugusumbya. Dore rurema Imana yaragusize, irakurema neza, nawe ukorana umuco wa kinyarwanda, ikumanuka ku mutima, igeze ku mutima irahatinda, iguseserezamo ibihimbano by'umwuka. Superandine, watojwe gupfura, urangije witerera indabo, uravuga uti nahawe ubupfura, ndetse nimundeke nanjye nirerere izi ndabo, nzirere gupfura. Urangije uzitozanya ubugwaneza, ubumuntu, urukundo, uzigisha ijambo ry'Imana ndetse no kuririmba. Niho ndavuga Sunday. Hashize iminsi narakubonye, waje useka ususurutse ku maso, urangije wisangira ababyeyi, urababwira uti nabonye umusore udasanzwe, udasobetse mu karima ka Satani, intwari idatoraguzwa ibyo ibonye, ingaragu itigaragura mu byaha, inyisabira urukundo, irambwira iti nifuza ko uba uwanjye, nkagutuza mu banjye, ukabarizwa muri abo banjye, ukambera mama w'abana banjye. Nanjye nti ndabyemeye, uzaze iwacu unyisabire, maze bagukoshe nawe ubihere gaju. Arambwira ngo nibyo koko ukwiriye gukobwa, ukambyarira hungu na kobwa. Daniyeli yumvise icyo gisubizo, ahita anyarukira imuhira, abwira aba babyeyi ati nimunyarukire muri izo mfura mujye kunsabira uwanyuze. Nibyo koko nanjye naranyuzwe, kuko yanyuze umutima wanjye. Ataraza sinzi uko nari meze, gusa yantwaye urukundo aruva imuzi. Kuri uyu munsi ntabwo nkitwa ingaragu, gutaha nkisanga bizaba bibaye amateka, kuko azajya amfasha no guteka. Superandine, dore uyu munsi ntabwo usanzwe, kandi nibyo koko nawe ntabwo usanzwe, kuko waje mu muryango udasanzwe, uje ukurikiye umusore udasanzwe, kuko yagukunze urudasanzwe, nawe uzamubera udasanzwe, urwubake bidasanzwe, uzamurinde gusandaza urukundo rwawe mu basanzwe, uzakomere ku rugo rwawe. Uzarebe urubyaro rwawe bidasanzwe, maze urugo rwawe rwishimirwe n'abadasanzwe, uzagambuke muri byose, uzamwubahe, umugabo akwiye icyubahiro cye. Daniyeli, tuzi umwari nguwo wa mwari wisabiye, ni isaro watoye mu busore bwawe, ni agasego ko mu busaza bwawe, ni isoko ry'amazi wifukuriye azajya asusurutsa umutima wawe. Dore agukuye mu ihema ry'irungu. Dore agukuye mu ihema ry'irungu rikumena, nawe uzamutuze mu ishema. Ngaho hindukira umufate mu kiganza. Numureba ukamwitegereza neza, nta nkovu agira. Uzamurinde rurya rutoto, ni muzira nkoni, ni muzira amazi, ni murereshwa amata. Azira urutoto ariko ntazira urukweto. Uzamurinde urwo rukweto, umukubite icyo gitenge. Mwitegereze mu maso nanone, ni isaro ryiza rirabagirana, dore araka nk'ikizubazuba. Ni urumuri rwawe azajya kumurikira no mu mwijima, nawe uzamube hafi, uzamuhumuriza aho bigoye, nibiba ngombwa umuhungishe. Dore ni urubavu rwawe, nawe uzamuhumurire nk'imibavu, umufate mu mbavu, umurinde inkovu. Dore ni igitego mu bakobwa, ni mutarutwa, uzamurinde abazashaka kumuruta, ntukamutontomere ujye umutotesha, nawe azakurinda ishavu. Yatojwe gupfura na ba nyirasenge ndabizi. Ijwi ryawe rizamutere gutuza, Muzasusurutswa n'ababasanga, sosiso isombe bisimburane mu bisorori, muzabaramiza agasosi, muzabasasira agasambi, ubwo babone bidasanzwe maze basibira iwanyu. Superandine mwana wa mama, isangire rudasumbwa, uzatete ariko ntuzabiterere iyo. Uzibuka isoko y'ubupfura, uziterera akajisho ku bawe. Ako gaseke kuzuye impanuro z'abanyagusenge kazagusindagize, kakurinde gusandaguza ibyo usanze. Ntuzibagirwe ababyeyi barakwigishije, bakwigisha kuvuga, kugenda, gutambuka, gusoma no kwandika, uburabire ubuhanga. Ntuzabatera umugongo umaze guhaga, ariko uzagire bwangu uhindukire vuba, uzurebe indabo zawe, ndavuga Sunday School. Mureke dushimiye abahanze ikabashoboza kuri uyu munsi. Cyagiye kitoroshye muragitsinze, mutumbire Uwiteka ibihe n'inzagihe, we wabashoboje urugendo. Dore mubaye indorerwamo y'urungano, muhesheje ishema umuryango n'itorero ry'abarezi ishema. Muzatumbire Uwiteka ibihe n'inzagihe, muzubahane muri byose, muzakundane muri byose, kandi mujye mugira ibanga. Tubifurije umugisha uva ku Mwami nyir'ijuru n'isi, niwe watangije ubukwe. Muzabyara abahungu n'abakobwa mugwire nk'uko yabitegetse. Urugo rwanyu ruzaba urugendwa, ntimuzagire icyo muyikenana. Muzagira amata matohe, muzagira ubuki bukire bugusange, muzagira abaja n'abagaragu. Inganzo yanjye nimunyemere nisoreze aha ngaha, yari umusizi utari umusazi, usigasira ubusugire bw'abasanga inganzo. Nimumbona muzanyita umusizi, rumenye uzanyita igisigo. Igira neza Anayize, murakoze. Inarikwe ikunda kubategera kurwanya bila kwatsi kwatu. Zikomo kwambiri.